bafite isoni urumva then ngira ngo ntawaba kimushatse urumva ariko ntaba kiri umugeni ariko mpo ibyo byose ni twebwe twabyisetinzemo bro abanyamurenge bafite abana beza bafite abakobwa beza umukobwa washira muri video akagaragara nk'umuzungu umukobwa washira muri video umukobwa agatwika umukobwa washira muri video umukobwa wenyine agatera imbere abakobwa abanyamurenge sha muri beza n'abari kureba ino video muri beza byatari ariko mugire gute muwe machua nagushira muri video yanjye basha dibu ntimugire ngo babaye abastare gute basha dibu babaye abastare kuri urumva kandi je dibu gafite n'urugo rwiyo ndafite abana mugire ngo busire y'ikwini n'uburaya kubita sire y'ikwini mureke kuba basire y'ikwini hano hanze ntacho bibinjiriza muwe basire y'ikwini mugira gute mushakisha amafaranga Welcome. Nje nitwa KG00 rimwe hani kuri Sultan Online TV mbaha ikaze mwe mwese muherere hatandukanye ati mumeze neza nje meze neza niyo mpamvu mba ndi hano ngomba muri kire mu gitondo no mugoroba ndabashimiye cyane. Nibaze ko ku muntu tarakora subscribe kintu cyagihe cyiza cyo gukora subscribe kuko ibyiza ari byinshi bije bikurikirana kuko nanga muri beza niyo mpamvu mutegurirwa ibyiza cyane cyane ariko cyane. Nuko rero mbafitiye imfura hano. Murimo murayibona hano muimenyere muri flows zitandukanye ariko uyu mwanya tukaba twamuha invitation nawe nk'imfura aravuga ati ntago yadutenguha ubakaba yaje ngo atubwire what's going on nibiki bimeze bite muri industry nuko nkuko mubizi tubazanira abashitsi mu gitondo nimugoroba kugira ngo mutubwire uko mubona industry runaka cyane nabo ndetse batugezeho nibikorwa bafite kugira ngo ibyiza tugende tubisangiza bene nyirakivuruka niyo mpamvu mba ndi hano nge nkuko mubizi ni KG00 rimwe reka nangire umushitsi wanje hanyuma tuganirire mu mazina tumenye uwo turi kumwe muri flows dite tumanuka hanyuma tumurikira umuziki we nuko nkuko twavuze twese ni kavu mu kajumo niyo mpamvu mba ndi hano brother uhawe ikaze ndishimye ugira no kuri Sultan TV ya 001 ya so nitwa Kinikiva ari abeshi batara bimenya neza ya ariko ndumuhanzi ukora secular kora indirimbo my love songs so uyu munsi twa turi hano kuri Sultan TV kugira ngo tubashe kubereka bihangano to dufite ya yeah. Brother njewe nkuko nkuzi kuri shows zitandukanye kuri TV yawe ndetse no mu bikorwa bitandukanye by'umuziki mu byukuri njye mfite byinshi nakubaza ariko noneho hari nk'umuntu ushobora kuba afunguye ino video ataramenya Kinikiva ni mtu gani Kinikiva industry bimeze bite amaze gihe kingana iki in short hanyuma duhita tujyana no muri 2022 program kuko ni cyagihe turimo dufocusinga mu murimo data ni amanuka ahita dusanga mutu yadushizemo ya kuko nari mbivuze dukora ama love songs and nta birenze birimo ariko n'indirimbo nziza indirimbo zifasha abafite za stress kuro stress so ya no muti wa stress mugani wa nyaka nyo navuga ngo kiacha acika uzo tegera ingoma nziza ziguha kandi ntuze ziguha bidi so Kinikiva yatangiye muziki 2013 so kugeza n'ubu nyine tukaba tukiukomeje ya ya 2022 nugutwika makuko ma project arahari menshi kuko hariho n'indirimbo mfite indirimbo ya izubu muri January ngenda buri umwaka no kutangira gatangira n'umuzigo so tuba dukoma ari indirimbo ya iza kera yo gufungura umwaka iyo ngiyo n'indirimbo itwika so ibikorwa kera byatangiye nta kuryama nta kuryama hakuna kulala gahunda ni gahunda Brother muzukuri ni byinshi urumva mu mukoburi uko dutanga uyu mwaka ubuteguriye abantu bawe ingoma birako bategurira bisobanura kubitaho bisobanura
kubamurikira nkuko wabwiye ati nge nahamagawe ni munkurikire murebe ibyo bihangano mbafite uko bingana. Okay, reka tugende ku 2022 buri muntu wese tugeze kubunane afata imyanzuro ikomeye cyane akavuga ati nimba yanywaga kuri kamunyu yeso akavuga ati nge nkavuyeho niba yari umunegwa akavuga ati nzaza ndya amasasita z'ijoro mbyuke mu gitondo ukagenda wiha nyine gahunda zitandukanye iyi muri 2022 kin kiva yiha yihe gahunda mbere yuko tugera ku muzigo noneho wateguriye abakunzi bawe ndetse na industry muri rusange no hanyuma duhite tumurikira icyo gihangano noneho muri 2022 gahunda no gukora nuko akinga hard so urumva bidtwakoresheje umwete twakoresheje muri 2021 none dukiye ku daboringa none twa muri 2022 nyine urumva ugakora ibintu donc ugakora igikorwa ewan n'umuntu kireba akavuga nti uyu muntu kweri yakoze so ni bidi turi gukora ni bidi turi kongera mbese ya so kugira ngo namwe mubashe kubona imizigo myiza mbese so just bidi ni bidi ida boringa kugira ngo mbese n'abafans nabo babone kugira gute babone kugira ku ntego mbese babone ko babone ikintu kiba ya nabo kiba hama courage kuba mukomeze mudukurikirane muduhe na support ya ingoma ya 2022 ihari ni ingoma ya ni ingoma nziza ni ingoma ya love songs yitwa forever ya so laisse-moi t'amener au royaume où tu seras ma reine, notre fille sera une princesse. Ou même si la terre s'effondre, notre amour sera sans fin. L'histoire d'amitié c'est fini, tu peux leur dire adieu. Your head on my chest, to feel my heart, baby. Y a trop de jaloux, trop de loup dans le secteur. On s'était promis à jamais sans, je l'espère. Certes, y aura un tas qui nous suspecte. Je connais ton visage des jours comme des nights. Et tu ressembles vaguement à la princesse Avril. Regarde-moi en droit d'Alzé, tu verras si je t'ira ton amour là. Yeah. Akonaga flow. Naka. Okay, so naga flow twakoze ariko ari umbebe umunyakenya twayikoranye. So nibwo tukacha ku twarashutinze yararangiye ubwo nko muri kicumweru indirimbo izagira hanze. So akuye kwacha tu ugakubita subscribe kugira ngo irindirize ukomeze urebe nibihari. Yeah. La fuine no musaza wampaye donke wampaye bi na wampaye inspiring nyine kuvuga ngo me nk'umusani urumva so shakaga ushaka se ko dukwita agafrose oh okay rekamba zintekerezeho yeah Ok. Continue. Yeah, ok, bon. Muri 2022 urumva ko ingoma iraha hafi. Niyo mpamvu mba ndikubwira yuko ari kino gihe cyiza cyane cyo gukora subscribe kuko ibyiza ari byinshi kandi bize bikurikirana. Nuko uyu ni Kin Kiva. Kin. Muri 2022 urumva ko uzadaboringa izambaraga wifuza gushora muri industry muri muzika yawe. Ariko se uko urebera industry in general ha industry imeze gute urebeye muri bagenzi bawe mukora umuziki umwe kuri ubu ngubu ubihebye imeze guhera he binageze hehe byibuze hari n'ikiye kizere cy'ejo hazaza okay turashima kuko ibintu bire kugenda neza ibintu birakomeza kabisa biracamo kabisa biragenda tuvuze kuri kukuntu biri kugenda kuri njyewe ibintu biragenda neza ibintu biragenda neza kuko hari indirimbo nigera gusohora nayikoranye n'undi mutipe witwa Atlas Lamar iriya ni indirimbo yabikoze neza n'indirimbo performance yayo ewan resulta yampaye nyine resulta nziza kuko ni indirimbo yanje ya mbere yagize 16,000 bya views kuri YouTube so urumva ni indirimbo yampeshe nyine
donc yam pa courage kuko nindirimbo ehane ibihumbi 16 bya views na abantu benshi bayikurikiranye so urumva ni ibintu byambaye bidishane yo kuvuga nkomeze nkore ya n'ubu nyine nkaba ngikomeje nkaba nkiri kugenda nyine mbahana ntuzi na nindi mezigo tu ifashe so muzagende murebe n'indirimbo zanditse neza zikoze neza ya thank you Kin hari icyo nshobora kukwibariza tukiri navuga kuri iyo point ukubona industry mu gitondo igenda itera intambwe ikura aha ku urebze ubumwe hagati yanyu nk'abantu mufite navuga uwo muhamagaro yaba ari muri Ganjo Gang team hari nabandi batandukanye hari abitwa ba barici nabandi ni benshi pe niwe urabazi ni bagenzi bawe nanje ndabazi ariko what about mu buryo bwo gushira hamwe kugira ngo mubake industry really strong hanyuma ikindi urebeye mu buryo bwa collab kuri ubuzigeze mu ruhe rugero ziziyongera burya collab zitugaragariza ko mufite chat imeze neza mukorera hamwe kandi iyo dushaka kuzamura industry dushira hamwe ukurebera industry kuri none mu buryo bwo gushira hamwe collabs niki cyane ubona ki kibuze nubwo haraho birimo bigera Okay, thank you. Ikintu mu bintu bijyanye na ibintu by'amakolabo. Bo je kolabo ndazikora. Kora kolabo nyinshi kandi ndazemera. Nemera kolabo kuko kolabo ni mu kintu kimwe kijya gituma umuntu atera imbere cyane. Intambwe nini mbese. So ariko nyine nyinshi sinazikoranye n'abanyamurenge mfite kolabo imwe gusa nakoranye n'umunyamurenge. Ya yeah, so iyo collab n'indirimbo yitwa I love you ni nayo ndirimbo yanjye mfite ehane indirimbo intwikira n'indirimbo yakubise 16,000 bya views kuri YouTube so urumva n'indirimbo yabinkoreye neza yanampaye ikomeje no kumpa video kuvuga nkomeze nkore neza so bo collab ni nziza bya ni nziza pe ya yeah, ariko biterwa n'ijana umuntu aririmba nk'usaba mu collab so icyo gushira hamwe mu bahanzi ni ikintu cyiza ya kuko bite nyine bihita ni nko guhuza imbaraga so urumva iyo abantu bahuje imbaraga bavuga ngo imbaraga ni ubumwe n'imbaraga so twahuje imbaraga twagira aho tugera kandi tukanazamura na industry yacu Kin reka nkubaza gutya uyu munsi uri umunyamuziki ufite wishes ufite ibyifuzo byinshi yaho umuziki wifuza kugera muri Kin Kiva ndetse no muri industry navuga nyamurenge yose ubu ngubu urebye uramutse ubaye umwe mu bayobozi cyangwa bakagushinga industry y'umuziki ubona rero iki wakosora kugira ngo umuziki uve ahuri uboneke ufite igihangano cyo kigaragare kinamugirira inyungu wa mugabo wo buriya imana yaduhaye bizi ko tuzabiriraho ubona ari iki wakora ikintu tukibuze hano muri support y'abanyamurenge bo cyambere kizakigora kimbogamizi ya mbere kwanza benshi na amafaranga urumva kuvuga ngo ukore audio nziza ukore video nziza bani babisaba amafaranga kandi amafaranga atari makeya so mu bintu bihari byo abana cyambere na amafaranga tuvuge ngo umuntu avuze yikuye akinyuma akavuga ngo reka nkorere uyu muntu indirimbo irimo audio na video abagukoreye umuti n'ikindi gihari hariho icyo bazabita ngo ni nyine habaho kuririmba no guhurubuka urumva wahurubuka wawe wakuraririmba ukaririmba ibintu nyine nawe nyine babikubaza utamenya ya ariko nyine hakabaho no kuvuga ngo kuraririmba indirimbo zifite message ki urumva kuko hariho umuhanzi w'umunyakenya yavuze ngo zangu zikona message ngo zawo ni empty so nyine hari ukuntu waburirimba ari indirimbo pe ariko nta message ifite so urumva iyo ni indi kategori ya music
ariko mu kintu kiba gihari ikintu gikwiye dukwiye gukosoraho no kwandika indirimbo zifite message urumva kandi message gazose ntabwo ari message zo kuvuga ngo dutabare gusa ya message ni nyinshi sinabwira ngo utabare nge nica yano muri Kenya bro arayimba nkubeshe so ikintu gihari ngubye utabare nge mbanze ngendone kunkurikira so ikintu gihari message ni nyinshi bo haruwo tanga message y'ubuzima akubwira ngo bo nge nagize gucya ntago cyangwa gucya bicamo urumva nge mba bo nge message za mba ntanga ni message z'urukundo so mbavuga nyine ndi kurata ndi kuvuga ngo yansize ndi kuvuga ngo byagenze guturumva niwe nizo message nyine niririmbira so ikintu cy'ambere gihari mu banyamurenge no kubanza ugashakisha content cyubita content ukaririmba indirimbo udahubuka ukaririmba indirimbo watekereje so nibyo bintu byiza bihari ya twakora kin aha aha hanyuma mu gihe ubwiye nko gusohora indirimbo urabona bavuga ko nge ntago mbizi kuko nta cegeranye ndasoma bavuga ko bene nyirakivuga bafite abana beza ese ugiye gukora nka video birakorohera kubona umwana uvuka iwacu ngo mukorane video muri zina njyano ririmba hey ukoze kukintu icyo kintu ni ikintu cyiza byatari uvuzeho kandi sinzi ukuntu nari nakibagiye video ariko umwuka warumwe ariko ikintu cyiza gihari nturuzi yo bo ntibahari bro tabahari n'uwo wahamagara urumva bafite isoni urumva then ngiyamo ntawaba ukimushatse urumva ariko ntaba akiri umugeni ariko mpo ibyo byose ni twebwe twabyisetinzemo bro abanyamurenge bafite abana beza bafite abakobwa beza umukobwa washira muri video akagaragara nk'umuzungu umukobwa washira muri video umukobwa agatwika umukobwa washira muri video umukobwa wenyine agatera imbere urumva abenshi abakobwa benshi bari hano batera imbere kubera ibi bintu kandi umuntu wagiye muri mu bintu by'ama video ntabwo ari ukuvuga ngo umukobwa bari indaya kandi umukobwa ntabwo ari ukuvuga ngo umukobwa aba yagize gute aba yataye umuco urumva umuco ni wawundi turawuhorana ariko ntituzajya umuco so na kaza bari gukora ntabwo ari kuvuga ngo ubugiye muri video ngo ubugiye kwiyandarika bro hari abantu bakora ama video umukobwa akambara neza uba wiyambariye neza ariko ganye n'urumva ntabwo ari igitenge uba wambaye kuko nanjye sinakomera yuko uja muri video yanjye wambaye igitenge n'ico gitenge nakikwambika ariko hari uburyo nakikwambikamo urumva so ni ibintu biba biri tofauti abakobwa b'abanyamurenge sha muri beza n'abari kureba ino video muri beza byatari ariko mugire gute muwe macuwa nagushira muri video yanjye ukagaragara ukaba neza undi nawe akazaza akagushira muri video yiwe ukagaragara neza ibaze uyu munsi nejo ugiye muri za video za Wasafi ukajya muri video za ba Hotel Brown ukajya muri video za ba Harmonize urumva ni video ziba zigize gute ni video ziba zaguteza imbere wowe wenyine so ni ikintu nababwira tube machua ture dukore ukaza nkagusupportinga tugasohora ama video nawe unda kagusupport nimugire ngo ubusireye kwine n'uburaya kubita sireye kwine mureke kwa basireye kwine no hanze ntacho bibinjiriza mu basireye kwine mugira gute mushakisha amafaranga urumva nta kuba sireye kwine uraho ngaho tu uwo mu muhana gusa urumva ngo uri mwiza gusa wiri gukubitira abantu wambaye abyabirato byo hejuru aha ngaha gusa wiri gutembera mu ivumbi na makeup gusa so ibyo bintu wabibyaza umusaruro waza nkagira gute nkako tuga ukava muri video ejo ukagaragara muri video y'undi muntu ejo bundi nuko ngo kuzamuka ugasanga abakobwa b'umurengo bahesha ishema urumva bro reka nkwibarize ku muntu ufite uburanga bwiza kandi uburanga ni general y'ubwiza bwose ari ugasanga nta bibyaza umusaruro nta video ntibamwishura nta kintu bamwishuriraho ubwiza bwe uwo muntu wamuhoye ihe message ya namubwira ngo areke ubujiji kuko hariho abantu benshi bafite ubwiza ko hananiwe kubukoresha nimba umuntu yakoresha impano yiwe
ya po yo kuririmba yo kwactinga yo kugira gute akabibyaza umusaruro ni gute wowe udashobora kubyaza umusaruro ubwiza bwa ufite ubwiza bwa wagenduka buzaza umusaruro abane hariyo bavixe ni benshi benshi bafite abagabo urumva ari ugasanga bado no muvixe urumva so no muvixe ni bo aragenda umuhanzi agiye gusora indirimbo akayibamo agahabwa yiwe urumva bado uzima bugakomeza urumva nakazi ntabwo ari kuvuga ngo bagiri bagiye gusambana n'umuntu n'uwo muhanzi urumva eh va uri ubuziki urumva so ni ibintu ewane muri kubujiji mumenye ubwenge mumwegera mutwegera gira tubahita bacira inzira neza gutya umva mugere ku isi kandi gakobwa kugenda biroroshye umukobwa nuko mushira muri video yanye ejo yegera umu director runaka aba director kandi bazaje abantuze abakobwa cyane cyane amapasi kuko nge nagenda nkegera umu director nkambwira nti nkeneye indirimbo yanje kuyinkorera gutya na gutya na gutya so ugasanga akambwira nti mfite abakobwa hari abakobwa nzi ewane tubashize muri indirimbo indirimbo yatwika so reka mbaguhamagari ugasanga director araguhamagaye kerezo ni iki ni platform uhawagira uri kubaka izina umukera ejo ugasanga ahuye n'umuhanzi runaka sorry umuhanzi ukomeye ugasanga wa muhanzi amuhaye pass uragiye kera muhuye nawe mukera mukaba murakomeje urumva ejo nejo bundi undi muhanzi ukomeye agasaka kandi akakubona muri video muri ya video akavuga ati ehano uyu mukobwa areka mushira muri video yanje nuko kero kaburagiye basha dibu ntimugire ngo babaye abastare gutyo basha dibu babaye abastare kuri urumva kandi je dibu gafite n'urugo rw'iyo ntafite abana tibabayeho neza ninde mustare nkasha dibu mu Rwanda nta wundi urumva no muri uri aka no mustare wise no mu Faransa naje gusanga ari umustare ukomeye urumva so shadibu no mu ewane ndakubwiye yebyaje umusaruro ubwiza bwe so namwe mu focusing mwe machua umva niba tabashaka nge nzagushaka umva niba anga gushaka ngo wa evixen uzaza umbwire nzagushaka ngo wagiye muri video uzaze uzaze nzagutwara so mwe machua muzaza umusaruro ewane muri beza pe cyane cyane kin reka dusa nabagana ku musozo dushimira bafite bafasha umwanya mwiza uko dutegera bakadukurikirana aho bari mu mirimo yabo muri gahunda za buri munsi zabo reka tubashimire turangira hano dushobora kurebera ibihangano byawe hanyuma abandi inama ni yayindi subscribe to Kin Kiva official nibaze and then tubone ibihangano byiwe hanyuma by the way hari umuntu ushobora kuvuga ati njyewe ntago ngirijwe cyo kuririmba ntarwo nabishoboye ariko nge nkunda abantu bazamura industry runaka nkiri ya secure nge ngo kubisemwa gasongo zaje station ugenda uka recording ubwo nabwo nubufasha hari gushaka kuvuga ati kin reka nguhuze na passe runaka muhuje n'umuntu runaka ugasanga mu bakizi na mu buryo bwa kazi ubwo nubufasha butureba twe nkabere nyira kivuruga gufasha Kin Kiva and then Kin Kiva turangira ibihangano byawe biri hanyuma tugane ku musozo hanyuma unatange navuga message y'abakunzi babo bageze bakugejeje aho ngaho ubona ugeze ubaho ubutumwa den tuvuge ngo nakagaruka kuko ibyiza bihora hano by the way nihagira uvuga gusa ngo ugaruke tukubaze iki kintu tuzahugara kuko niko imfura zikora thank you ariko reka mbere yuko dusoza ekagira mbaze bakwitira ka nakaririmbo ya nakaririmbo kanje tu so nakaririmbo ndaza kubasobanurira abatakumva neza ako nyine kare no mucongereza no mu Faransa n'ikinyamurenge nuko kose je commence ma vie sans toi tous les jours toute la nuit je ne dors que dans mes dreams baby baby come closer umpumurira nka karabo ka roza mia mia carolina let me take you to delina mazuza mbere ma wife baby oh baby yes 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 I love you I need you rumba akakaririmbo nakaririmbo nakurukundo ariko kandi nyine nko mu bafani nyine natekereje
nyine natangiye ubuzima bwanje tagufite ariko tabafite mwese so ariko sinkeneye kuburangiza tabafite so nkeneye kubana namwe dufata dufatikanye tuzamuke nzakomeze mbakunda namwe munkunda mba kandi muza nyine kugira ngo singabatengwe nzakomeze mba ibintu byiza kuri channel yanjye mwagenda kuri YouTube ni Kinikiva Kinikiva turaza baraza kwishira hasa aho ngaho kuri Instagram ni Kinikiva gram ya Kinikiva gram kuri Facebook ni Kinikiva bado no kuri Twitter ni Kinikiva so mwacha mukareba indirimbo ni indirimbo z'inkundo muzazi turabashiri banyu kuri Valentine cyane thank you so much. Thank you.